si eh ubwoko bw'abakisi muri Kenya ariko na train abakisu abakisu kisu kisi eh ntago ari kisu oh ya kisi turabasuje mwese abaho muhereye mwese mu kuri kize TV show Rwanda n'abayikunda tunashimira abantu bakanze subscribe tumaze kugira hafi abantu bagera muri 500 turanishe bari komeye turabashimiye abakoze like abashyariyenze ibiganiro byacu turabashimiye cyane nabaduhaye ibiganiro barimo nka professor Maronga Pacific no umubyeyi wacu ni inshuti y'urubyiruko cyane tukaba tunamushimira cyane prof raho raho neza bakuru amakuru yange igenge humeka bari meza eh akuna shida mu giswahili bajya bavuga ngo akuna shida sina shida yoyote eh hakuna matata eh tunashukuru Mungu kabisa sina shida hata kidogo prof mbere yuko dutangira hari ikintu nabonye kibabaje cyane ariko cyane wewe uri mukuru wagiye ubibona kenshi eh hari ikintu kijyanye n'imyemerere hari aka video kacicikanye cyane nge narakabonye imita nkasiba kuko kari gateye ubwoba sinashakaga no kugira ngo bimwe bya technology hari giye wakwikanga bakohereje umuntu nahise nkasiba kuko byari biteye agahinda eh naka video aho umugabo n'umusilamu bari abasilamu nge nakwita abaheza nguni uretse ko abasilamu bose atari abaheza nguni harimo ababana beza naho umusilamu yavuye yitandukanyije n'abasilamu abo mukristo avuga ko yitandukanyije na Muhammad yemera Yesu n'umwana w'umuntu umukize icyo bamukoreye baramufashe baramuhambira barangije bamuzengurutse ari benshi bagira nko mu ijana bamaze kumuhambira nta kunyeganyega atava hari batanga go ahead bamuteye amabuye arinda ashiramo umwuka arapfa ibintu biteye agahinda cyane prof wa nkawe nk'umuntu mukuru ugira inama urubyiruko wanyuze muri byinshi wabonye byinshi biriya bintu bishoboka gute aho kugira ngo umuntu abone Marunga niba hari ibintu afite uko yemera ubone ko ntacyo mu gipfanye ahubwo akwiriye gupfa icyo kintu kibona ute ko giteye agahinda cyane agahinda koko nta mpamvu iriho y'umuntu muzima kuzira imyemerere ye ntacyo yagutwaye ni kimwe nuko wagira ukajya gutuka Muhammad mu musigiti ibyo ngibyo rwose uba warengereye wageze kure cyane ariko jyewe niba nibere hano ntemera Muhammad nkaganira n'umuntu nkamubwira nti jye simwemera nemera Yesu cyangwa se nemera ryangombe cyangwa se jabingi wowe ufite ikihe kibazo wowe mu myemerere yawe niba wemera nyabingi cyangwa utamwemera cyangwa wemera ryangombe cyangwa waba wemera wese mu by'ukuri icyo ni ikibazo n'igisubizo cyawe nta wundi muntu wagombye kukigeraho ikibazo ni ukuvuga ngo ibyo bagukorera cyose kereka wasahinze ushobora gusanga abayisilamu bibereye ahantu mu myemerere yabo ukayakuvavundira no mu musigiti cyangwa ahantu bari bicariye arimo bonyine biganirira icyo gihe bafite kukwiyama ariko nubwo ntibakuhambira ngo ubwo se baba bakoze iki ntabwo baguhambira ahubwo bakwiyama cyangwa bakajya kukurega kuko niyo nyabingi n'uwo ryangombe n'uwo Yesu n'uwo Muhammad n'uwo Buddha n'undi uwo ari we wese abo ngabo wizera ntabwo ari bugutabare aho ngaho kandi nta n'ibyo agutumye ni ukuvuga ngo ntabwo ari kuri urwo ruhande rw'uwicwa nta n'ubwo ari ku ruhande rwande rw'uwica oya aba yibereye ahantu aribyo nita njyewe mpurabwira abantu aba ari omnipresent abera hose icyarimo ni nacyo gituma njya nsetsa abantu mpurabwira ariko burya muzijye mwisekera umuntu ajya kwiba
abantu biryamiye akavuga tu none umunsi bagapaga kujya kwiba kwa baronga kandi bakagenda basenze basenze mana ntibadufate koko bakiba bakwiba bameze baramucucuye batashye baririmba kuko badafashwe bavuga ati mana yadufashije nitwafashwe imana z'ubwo ubwo ndumva ko ari ikibazo imana yabafashije muvuye kwiba kwa baronga ntimwafashwe ubundi mwagombye gufatwa mu gacirwa urubanza none muramwibye muragiye muramucucuye ariko muti imana iradufashije ntitwafashwe ni ukuvuga rero ngo mu myizerere y'abantu n'imyemerere y'abantu abantu bagomba kwirinda gukoresha imana cyangwa gukoresha ryangombe cyangwa gukoresha muhammadi cyangwa gukoresha ikindi icyo ari cyo cyose cyangwa gukoresha yesu cyangwa bakireba imico yabo bakareba n'ibijyanye no gukunda igihugu bakareba n'ibijyanye no gukunda abantu bakareba no kujyanye no kwikunda bwaba ariko bagendera mu mucyo bagakora ibyo ngibyo bakava mu majwi bakagendera mu mucyo imbere ngo icyo cyo nagisubize na ibyo kureba mugenzi wawe nko mutemera kimwe byo bikwiriye kuvaho erika ntari umuntu umeze nk'undi mu gihe cyose umuntu ni nk'undi ariko ntabwo aba ameze nkabo ariko uburenganzira barabunganya aho umwe butangirira niwe n'ubundi burangirira kwibaza rero ngo uri kanaka uri kanaka uri kanaka ngo ufite uburenganzira burenze ubundi imbere y'amategeko mwese murangana amahoro ku giti cy'umuntu kandi kuko impamvu uriho naho nta guhazi naho watutse muwumba abaswahili babyita muwumba ngo wakuremye rurema wowe bavuga ku YouTube video nuko abasore mukunda mwikundira amarongo no kuza kumubaza nanjye ndatureba utu video twinshi cyane ariko haragaherutse kunsutsa ahubwo njyewe kuko nicara nkirebera haragaherutse kunsutsa k'umukobwa ariko yari namwita umushinzi w'isoni ariko naramukunze se ngiye kukubeshya ntabwo ari umushinzi w'isoni nuko wenda mu mushi yacu twagira ngo yahoze atari ku iyo mana harya ngo ubu twese ngo twari mu mishusho y'imana umukobwa akirya akegera atya umukobwa utirya burya barinjije umukobwa wese mwiza agomba kwirya akavuga ati how are you ati sweetie yes burya ni ukukira agasore njyewe udukobwa twiza tudusore n'abagore bakuze yewe n'abakecuru ndababwira nti switi yo bakanezerwa urya ni byiza cyane ngo tiyego switi rupe ndaba mbona tuba ndabona ndabwira nti kuko burya hari ukuntu umukobwa utirya nta kintu aya ese prof ariko rero nkababwira nti rwose byo mba niganirira rimwe na rimwe kwirya ni byiza kwifata neza ni byiza ariko umukobwa yaranejeje yavuze ati ubu ubwo imana yaremye ubu twese turi mu ishusho y'imana ndati koko nawe ubwo tubwose ubu ndi mu ishusho y'imana igihugu rero nacyo ki ubwo cyari babyita ngo ni ibiyayasi cyangwa ibiyayasi by'ibiyayasi nyine biryoshye bizi kuryoshya gusa babyita gukubita imitoma ariko mubyita abana b'abasore nkoresha imvugo yanyu igihugu cy'imitoma kituva rero wowe rwose mu ishusho y'imana pe turi mwiza cyane umukobwa araseka aranezerwa arangije rero umuhungu yari azi ko yamushoboye umukobwa aramubwira ati ubuse niba ndi mu ijoro y'imana nanjye nahoze nireba rwose mu ndorerwamo meze neza aba bati ndaryoshye rwose meze neza ati ubwose nawe usuku hari abandi b'isore biri hariya ati uraza n'abiriya biri mu ijoro y'imana ati iyo mbani nakobe maze ishusho y'imana ni iyi niba njye ni mu ijoro y'imana na biriya nawe ubwo nawe urimo umuhungu bararakaye akomeza kubita imitoma ariko byanze byanze kuvamo ntabwo rero ni imyemerere ni ikintu gikomeye cyane abantu bagomba kwitondera ariko bose bakubahana kuko ubundi umuntu uburyo umuntu ni ubundi ku isi yose umuntu wese ni unique wowe wa mwana we witwa William nta wundi William uzabaho kuri isi ntawe uzabaho nta n'uwigeze abaho
wowe nuko kuri Yesu zakubwiye nta wundi muntu buriya muzongera kuba no kwibaza ko ari uwo musa ntawe muri Yesu hari abajya gusa ku buryo n'impanga ntizisa neza uzareba kandi impanga nazo ni ikintu kidasanzwe ariko kujya nazo uzitegereza ntizibaho Deboro ntizizira rimwe arabuza mbere gatoya ziza zisa hari ubwo bajya gusa ukabona bagiye gusa nange hari abo bajya babwira ngo turasa ariko rero ubundi umuntu ni umwe abana barabona ngo bibiliya inanyavuga neza n'ibitabo bitagatifu barabona ngo kila mtu auchukue mzigo wake mwenyewe mu Kiswahili kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa buri muntu ajye yivugira ibye abanyarwanda barabivuze ngo buri muntu aze yivugira ibye nimugera imbere y'ikikorwa uwiteka cyane Ese prof burani nk'umuntu aho umuntu uzi ibintu bye bijyanye n'imitekerereze cyangwa psychology ni bishoboka gute biza gute mu mutwe w'umuntu kugira ngo umuntu agire imyemerere bigire ku rwego rwaho abona uwo batabyumva kimwe akwiriye kuba atariho ibyo ntabwo ari igitangaza ntabwo bigoye kumva kuko niba mu bantu bose umuntu wese nibyira kubwiye n'umwemerere hariho abantu muri iyi si aba yavutse ari uruhinja rw'abandi ariko agakura nabi cyane agakurira mu mitekerereze ikocamye agakurira mu bibazo byinshi cyane umutwe ugakura wiyongera uko akura ava mu bwana ajya mu busore ava mu bugimba ajya mu busore ava mu busore ajya mu bugabo ahura n'ibibazo byinshi cyane umutwe we ukaba noneho ukagera ahantu uba utagitekereza neza ngo utekereze nk'abaroma undi agakura muri ibyo bibazo kimwe n'abaroma agakura muri ibyo bibazo ariko nkakura mbura n'ibibazo byinshi n'ibintu byinshi mbura nabyo bigigisha kwihangana bikanyigisha kubabarira bikanyigisha kwitonda noneho nkarinda ngananya imyaka 65 ariko ndeba umuntu nkavuga ngo ariko uriya muntu nubwo tudasa buriya ndamushaka n'icyo dupfana reka ndeba aho twahurira aba ariho ushyira imbaraga avuga n'umusore ntitungane uyu n'umusore genda umusaza ariko reka ndeba ukuntu nagendana n'uyu musore ntihakabemo ibyo bita conflit d'intérêt babe conflit de génération hari ibyo bita conflit de génération ibyo bita conflit d'intérêt nubwo wowe na mugenzi wawe hari ahantu mudahurira ibyo ushaka si byo ashaka ibikuryohera si byo bimuryohera ibimushimisha si byo bimushimisha none mugatangira kubipfa ibyo ntabwo mugomba kubipfa kuko n'ubundi nimuteye kimwe mureba aho muhuriza kugira ngo mushobore kubaho mwembi aho kugira ngo mutangire kurwana mupfa intere ibyo bita conflit ari na ibyo bita conflit de génération jyewe nkanjye nkana ryo ntabwo ngarura icyo ngumusore ibyo ushaka n'ibyo ushaka ntabwo bingana ukubyina njya nkunda kugira niho n'ahantu babyina abasore bamwe bakanyitegereza batari umusaza aje hano ati dore hano hepfo hari ahantu batajya bakinga bakinga bwenda gukira none akavuga numva mvuga ariko jyewe bitatu ndabibuze uyu muntu turi kumwe n'aba bantu turi kumwe nshya mwaretse nkajya kwibyemera bati gendere ko n'ubundi se wowe ukanuye nkagenda nkishyira nako kundu ifata icyo kunywa ntati zakariba n'abasore ukuntu babyina nanjye nkabyina akaba n'abashaka kumbyinisha tutubyina na professor rwose kuko njye bira icyo nashakaga kumenya n'icyo nashaka kubona ntabwo ariko aba bana barushaka ariko njyewe baranyishimiye ibyo babyita kugira gute babyita conflit de génération bakaba bati twebwe turashyiramo izi ndirimbo akagira ati njyewe simbishobore ariko nkabyiga babona bagira ati wa musaza ndi musa ngo ndi superstar kuko mbigize gutyo ariko akageze nanjye mbere nka za rock and roll batigeze babyina ni ukuvuga ngo ahantu hose ugomba gushakisha aho uhurira na mugenzi wawe naho muhuriza ntugashakisha aho mutandukaniye kuko n'ubundi ibyo mubatandukanya birahari
umuntu wese ni umwimerere ko buri wese ari umwimerere ari unique mu gifaransa kwa byita mu cyongereza unique umwimerere fata umwimerere wawe ubaho umwimerere wundi dore baho duhuriza kugira ngo mubane neza kuko iyo muri hamwe niho ibintu bigenda neza naho iyo mutatanye ingufu no kurwana no kwicara murica yakoze prof tujya no ku ngingo nyamukuru umugabo witwa Dr. Padirishya Rusabagirishya uramuzi ni umugabo kabisa avuga ngo ko ari umupanafricaniste akunda guhakana ibintu byinshi cyane avuga ko na Mandela Nelson Mandela umwe bavuga yitwa abeshi twabyirutse twumva ngo ibitangaza yakoze we arabihakana pe akavuga ko Mandela ntacyo yakoze yende byose Dr. Badirishya Rusabagirishya Rusa ni izina rya Kinyarwanda umugabo rero ufite utekereza akenshi bitandukanye bitandukanye n'ukuntu abantu benshi batekereza yavuga ko Nelson Mandela kuko nawe ushobora kunyerera kubarwa abantu benshi batekereza ikibi nuko navuga bose we ajya mubona kubi mu mavideo menshi araho duhuza nange hari naho tudahuza rwose ariko kuba jyewe ntumva araho tudahuza henshi si ikibazo ntabwo bivuga ko abantu benshi ariko bimeze uravenye rero ngenda gutya kuko nta bushakashatsi ndakora nta na buke ndakora ngo bimenye ngo ariko ubu Dr. Rusa abemera nka Rusa ni nk'abandi iyo aba ari ufite ubushobozi wowe ukamuza nawe tukaganira wenda wowe ibyo utumva ibyo wumva umukekera ko atari byo ukumva nanjye n'ibyo umukekera ko atari byo cyangwa ibintu nk'ibyo ariko nabyo ntabwo byaguha uburenganzira bwo kuvuga ko abantu benshi ni bangahe ni bande cyangwa icyo nakemeraho njyewe kuko ari kibujije rwose nanjye ari ahantu henshi hari ibiganiro ajya atanga avuga ariko uyu mugabo ngomba ndashaka kumuzana ngo duhurire ahantu nzabahuza oya sinangombwa ryari nubwo ntakwemerera ziraterega ngende ndishongora cyane wapfuwahura muzaze ndiyende yawe wahurura ahubwo ndamukunda njyewe gusa nanjye mba numva nshaka hari ahantu mba nshaka ngo tuganire kuko twibereye nko mu nk'ahantu nko mu uduhurije nk'ahamenye ntanabyemera sinzi reka nanjye mujye twajya muri hoteli ndishobwe aho twihuriye nk'ahantu mu kabari twiganirira cyangwa hanze ahantu byanezeza wenda mwashaka namwe mugafata amajwi ariko kuvuga ngo twicara aha nk'abagiye muri interiviyu mwebwese bandi mu ntegeka mute ndanze ntabyo nakora ariko rero ubwo ndiganirira niba muziranye akaba ari ibyo mutumvikanaho cyangwa ibyo utemera we yemera ni uburenganzira bwe nawe n'uburenganzira bwawe ntabwo tugomba kumva ibintu kimwe oya ntabwo ari ngombwa akunze kumvikana kenshi avuga yuko ngo NGOs cyangwa ONG ni imiryango bavuga yuko ngo idakora ngo itegamiye kuri leta ngo idaharanira inyungu ariko ngiye ku giti cyanjye mbona ari ahubwo ari imiryango ifatanye na leta niko ngiye mbitekereza akunze kumvikana avuga yuko rwose ari igira uruhare mu gukenesha Afurika inakwiriye no kuva muri Afurika abifatanya n'amadini avuga kuri aribyo byishe Afurika akarebye bitera bituma Afurika idatera imbere ese koko profi nawe abona ko NGOs cyangwa amadini ari ibintu bidakenewe muri Afurika ari byo bikenesha abantu nizere ko ibyo uvuga ariko abivuga ni kwa bivuga rwose niba ariko abivuga genda mvuga ibyo uvuze ibyo avuga gese ariko ndagendera kuri ibyo uvuze nge nguhe uko ntekereza icyambere cyo Dr. Rusa kuba ari dogita nibaze ko nkunda kwishongora cyane ubwabyo byo bibwubahira nk'uko nawe ubu mvuga ndi mu nzu iwanjye wasanze hano niba nishongora nuko nta kundi ajya nyubahira namwubahira ko ari dogita nawe ukamwubahira ko ari dogita mwembi muri babiri n'abandi
mukanyo wa hirako ndi professor kudase kutengwa mewa mechu zao mjolero mwenwese mchuma hiroki aliko tune imera nyana none yuko waba professor waba doctor waba general waba kano waba bishop icyo wabura icyo cyose baba padiri jawe mera yuko uri umuntu nk'abandi wirinde gusebanya kuko niba nusebya gishobora kutagusebya ariko abandi bazagusebya niyo nkomeza ngaruka nkamuhora ku giti cy'umuntu ntukabangamire rubanda kuko nabo bazira kubikugirira nawe uba utifuza ko bakubangamira ko mbuvuze mu izina rero ngiye nakubwiye ko ntamuzi ubwo arabizi neza kuko ngiye ndamwubaha ndamwubaha rwose kandi ndabizi ko anyubaha sibyo ko atanyubashye ntacyo naba mbumbye ariko ngiye ndamwubaha ndaba ari kwishongora niko bimeze abanyubaha ntabwo nirwa babi ntabwo mbembereza abantu ngo banyubahe oya sikimo nuko najya kwikundwa akaza mu bantu oya bankunda bazankunda tu abanyangabo rwose bashatse bavanyemo akabo karenge ko ntacyo bantwara nabaswa gusa ubwo umuntu wangamaruga aba yerekanye ko ari umuswa aba yiyerekanye muri make aba yivuyemo hari abantu amazina y'ikinyarwanda nigeze mubwira abantu bitwa baba ntukivemo ko jyewe rwose ntacyo ndakivuga cyangwa ryo ntekerezo ndakivuga ndisanzura mu bitekerezo nawe rero yisanzura mu bitekerezo ni byiza rwose nawe n'abandi bose mujye mwisanzura gusa ngarutse kuri icyo cy'amadini na ONG n'amawenije amawenije mu kinyarwanda n'imiryango itegamiye kuri leta ariko ngiye nyita imiryango ikorana na leta kuko utegamira kuri leta ryo jambo sinjye ngiye yewe nawe ujye ubyemera uko ushaka ariko ngiye wendi wibajije wowe si wowe wibajije wabajije marongo ngiye marongo rero ndagusubiza kuko wabajije etwa wababajije ngo imiryango wowe uyite ngo ikorana na leta ibyo birakureba ntayo ni n'uburenganzira bwawe ariko ngiye wendi tuyita imiryango itegamiye kuri leta ndana gukosore wowe niba unanabyemera ariko kuko ndi mwarimu kandi ujye wiga ubumenyi niba mu mvugo ari byo bitari konvensiyo rero konvensiyo ni ibintu abantu bumvikanaho ni nk'itegeko abantu bakaba ngo itegeko rivuga gutya itegeko rishyirwaho n'abantu niba mu mvugo y'ikinyarwanda mu mvugo rusange yo mu Rwanda ONG tuzita ngo ni imiryango itegamiye kuri leta wowe rero ngo nuko uri ya muntu uyihindura ngo ushatse ngo ntubyemera niko yemejwe se niko bivugwa kuri muri mategeko no mu nyandiko niko bivugwa yego imiryango itegamiye kuri leta ONG nicyo bivuga nani government ariko hari igihe bizahinduka n'ubundi ibyo nushaka kuzabihindura simbizi ariko ndakubwira uko ibintu biriho ubu ngubu nacyo gituma mubwira ngo ikintu ntakora ubushakashatsi jyewe ntabwo njya nkijyamo ariko mu nyandiko izo twita inyandiko zizwi zikoreshwa mu gihugu njyewe noneho nanakwishongoreho nawe n'abadukurikiye ubwo wari uzi ko nigisha icyo bita translation aricyo twita gusemura gusemura inyandiko wari uzi ko nari dirigiteri wa mbere ya nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi ariyo ari diregiteri w'ubyitwa gusemura inyandiko n'amategeko wari ubizi ibyo mu nteko ishinga amategeko wari uzi ko ndi mwarimu wa mbere na mwarimu na Rwamasirabo George ntabwo ari professor Rwamasirabo George ari na professor Rwamasirabo murumuna w'umuganga bava indimu George rero tutwigishaga ibintu bita translation and interpreting university y'Utare twayitangije ntabwo rero we wavuga ngo wowe ngo mbyumva gutya wowe sende
professor avuga nawe uravuga uravuga sibi ariko bose nabantu oya nabwo ari no ari abantu ko twebwe ibyo n'ibyacu twabyize n'ibyo twita authority kandi hari n'ibyo bya professor giye byenyuramo bigarangira babihinduye nubundi hari imvugo nyinshi z'ikinyarwanda bavuga ariko twihindura ntabwo ari mwe ariko natwe turi abantu bafite ndiyo ndavuga muri abantu ariko nimuhindura umuntu wese nazajya byuka akabyuka nibye ba professage babiminujemo babifite uburenganzira n'ubushobozi n'ububasha mukajya mubipinga ubwo muba mubaye ibipinga kandi muri n'abaswa uramenye rero ntuzaba umuswa ntuzatere n'abantu kugumuka cyangwa se ngo gupinga bapinga ibintu bidapingika reka nigarukire wenda harimo n'urwenya ariko rw'ukuri kimwe n'amategeko itegeko yari yagiyeho ntabwo bishanga uryemere cyangwa kuryemere urari kurikiza nta bindi bintu kora nka Geshe menya nshyizemo ka Geshe nanjye gakeye itegeko ribaho ukarikurikiza ntabwo bireba ngo ntuvuga ngo ndi padiri cyangwa ndika kuko ntawe uri hejuru y'amategeko itegeko rero rya translation ryemewe ONG tugaruke kuri bibaho cya kiganiro twari tugeze ibintu bifata uko biri uko bimeze uko byemejwe n'amategeko n'inzego zibishinzwe njye nicyo nakubwira rusa rero tumugarutseho dogita afite uburenganzira busesuye bwo kumva uko amadini akora n'ibiki icyo adafite uburenganzira kandi si we nk'umuntu ku giti cye n'abandi bose ugomba gukora ibintu neza mu buryo uko byumva ariko utarenze ku itegeko utanasebanyije utanabangamiye rubanda kuko nk'ibyo ngibyo nanjye hari amadini ntemera amawe nijura yemera oye nije ni ikintu kiri ahubwo we avuga yuko ngo ari izo kwica abantu mu mutwe ari zituma abantu badakora icyo ngicyo nkawe ntabwo nagisubiza nkibwiwe nawe genda kugura uko yavuze kuko ndumva ndumva ntakwemera ko yabivuga ndumva ntakwemera yuko yabivuze gutyo nanjye twaraganiriye yarabimbwiye abe ngo ntayemera namba amayonizi ntabwo ajya imbizi nayo ayaheze ayo bita nani government organization nonese ayo ngayo nawe kandi ayarimo nawe muvugana tayari ubwo niba waravuganye nawe cyangwa akavuganye nawe njya mubona nawe uri nka wenyine uri nande gavamento individo ntabwo nta nubwo amahenje yose ameze kimwe so ntabwo wayashyira mu gatebo kamwe ntabwo wayashyira mu kigali kimwe kuko yose si amwe nta nubwo afite inyungu zimeze kimwe nta nubwo akora ibintu bimwe ntabwo rero nibaza umuntu w'umuhanga nka dogita rusa ko yabivuga gutyo ahubwo ubwo wamubajije wenda uko abibona akusubiza uko abibona muri ako kanya ariko ari imbere yanjye akunze kubivuga kenshi cyangwa ari imbere y'abandi bantu ngira ngo ubwo hari ukuntu muba mwamwumvise uko utari ko kandi abavuga n'imitwe nanjye ndabikubwira ko ndakubwiye ko ntamubambe ntigeze sindaganira nawe kuva namubona ndamukurikira henshi nkanamubona hari n'utundi tuntu twe nzi ariko ntabwo ari cyo ngamije kuvuga kuko abantu bose nagizemo amakenga yaba ari meza cyangwa amabi mba numva nshaka kumenya ngo uriya muntu ni muntu ki ako kantu ndagakunda nkunda gukora ku bushakashatsi ku mibereho y'abantu n'imitekerereze iyo ari abantu bavuga ibintu nkabareba ikintu cya mbere mpita nihutira gukora iyo numvise anyuranya nanjye cyane nibaza byaba byaratewe n'iki yaba yarize he ko buriya naho wize naho wakuriye ni bya bindi watangiriyeho by'imyemerere by'amadini ubwayo nanjye kera nakundaga hari abantu bari bagiye abantu ibintu nabonye mu madini byari bigiye gutuma ntemera imana kuko niba mbonye padiri yica umuntu nkabona pasitoro cyangwa bishopu asambanya umwana
ngabona umuntu w'umwidini w'ijya ryo ryose ukomeye shehe yiba udufaranga cyangwa ajya mu ndonyi icyo gihe mpita mvugana ariko aba bantu buko ko baranyigisha iki icyo ni kimwe kubera ko nababonye ukuntu bifata nk'ibyabaye muri genocide hari ahantu nageze navuga kuri kwa bantu abandi babirirwa bigisha abandi ubuso banyigisha ute gusaka ba naho nyine izandiko ntagatifu zivuga ngo mujye mureba uko nkora babe ngo mujye mwumva uko mvuga ariko ntimugakore uko nkora ni wese kutuvuga ibintu bya ntubikore bizahubwo ibyo byahubwo byatuma ngusuzugura aho umuntu umbwira ngo mujye mureba mwumva ibyo mvuga abantu mwe byo gura uburi kiyaya sa ubu uri kiburi aho wowe naragukunye wowe urabizi neza ko ibyo uvuga atari byo ukora kuki se utafata imvugo ikaba ari yongero abantu bajye bagufata imvugo yabo bayigira ingiro bwo kujya kubeshya ngo ngo bze naba ndi igicucu kingana iki ibyo rero ni bya bina kubwira gato byitagira kujya ngo ntanero dogora nibyo kubwira ko arimo ibintu byinshi bituma umuntu atekereza ukundi n'abandi bakamutekereza ukundi niba yarakubititse ari umwana wenda gakubitwa na padiri cyangwa afite n'agashiki ke bagiye gusenga padiri akakihererana cyangwa pasiteri cyangwa bishop cyangwa undi wundi birumvikana ko uwo mwana mu mutwe azagira ikintu cyitwa trauma kandi ntugire ngo rusa ntiyaba trauma yaba afite na trauma burya nawurebye neza kimwe n'uko n'amarongo ushobora kuba yifite ine ndetse urumva ibi turi abana ugomba kubyitondera rero uzibye ko jye nagushubije mu buryo bwa rusange nk'amaronga nanjye ubu hari abantu bazi ko ntari muzima bitewe n'imyumvire yabo ariko jyewe reba rero iyo nshaka kureba ubonye umuntu wambaye karuvati nk'iyanjye none niba ubona bafite ariko uno munsi nawe wabonye uno munsi rero ko ndiho ndavuga nkwinywera n'amata mu bakire nini ibintu ngo ndashyiramo urwenya ariko icyangombwa ni ukumenya gutandukanya izo za ONG n'izi uvuga amadini uvuga ni ayahe we avuga amadini muri rusange ubwo rero ntacyo abavuze cyane ku idini ushobora kugomba kurisobanura ko no mu madini ubwawe reka idini ni abantu abantu nabo baratandukanye ntabwo wava mu idini runaka ngo ni uko uriyobora yabaye ubusa harimo abadeperi bangana adeperi bahora barwana mu nzego we avuga yuko ama ONG amenshi abanika aduhigize no gutanga n'urugero ngo nko muri Central African Republic ngo hari ama ONG arenga 400 agaburira abantu kugira ngo ari nibyo byica abantu mu mutwe bigatuma badatekereza ngo bakure ese profi nawe abona yuko NGOs zidakwiriye ku giti cyawe ubona ko NGOs zidakwiriye reka mbikubwire mu magambo y'ikimaronga ko narwo ni urundi rurimo nini yindi myifatire n'iyindi n'iyindi mico reka ibyarusa bibi byarusa ibyawe bibi byawe ibyamaronga bibi bye ibyamaronga ni ibihe rero biganisha izi by'amadini amadini nawe ibyamado ibyamaronga nakubwiye ngo amadini muri rusange uwitwa mu wigeze ngo ni opio nini ni ngo ni n'uburozo bwo mu mutwe amadini akongera ubwo nene ni nuza mu muyobozi w'umushinga bivugaga kuko niriwe neza tuhaye ikaze muri Tusaba restaurant tufite byose mushaka tufite byose mukunda tubafitiye ibiryo byiza cyane bya kinyarwanda n'ibindi byose mushaka tubafitiye ruwombo tubafitiye akabogisi tubafitiye amaboyiro tubafitiye amafati fudu tubafitiye amafureshi juyisi tubafitiye amakofizi tubafitiye amahoti dirinkisi everythingi mwadusanga hano kuri ukuzayiteza mu css ibindi bisobanuro mwadukomera kuri 0782 980 80 ndazisubiramo 0782 980 80 murakoze wari uvuze uti nakubwiraga ko rusa ni dr rusa ko wamuvuze mu izina umumbaza nakubwiye ko hari ukuntu atekereza kandi nkabimwubahira nawe hari ukuntu utekereza
umunyamakuru nkabikubahira nanjye mfite uko ntekereza nk'amaronga icyangombwa muri ibyo byose rero n'undi uwo ari we wese udukurikiye n'ahandi hose nuko amahoro ku giti cy'umuntu agomba kubahirizwa rusa rero afite ukuntu abona ibintu apfa kutarenganya abantu cyangwa ngo abasebye ariko akabubaha ariko ahabona amakosa wakayavuga nabyo nta kibazo ubwo ariko njye nkubwiye inkubwiye impamvu nabwiye uburyo abonamo ONG n'amadini we avuga ko ari ibintu byaje kwica ubwonko bw'abanyafurika akwiriye rwose abona yuko we ku giti cyavuga yuko dukwiriye kuzirukana zikatuvira muri Afurika tundi nka Maronga Professor Maronga we ayibona gute we ayemerewe we ONG arazemera cyangwa yumva ko nawe zatuvira muri Afurika n'amadini icyambere cyo nagira ngo subize no buryo wowe uri ushaka ko ngusubiza kandi atari ko ushaka kusubiza wowe uri William wowe ZD ubivuga utumva ko ushaka ariko position icyambere cyo simfite uburenganzira nabuki bwo gucira Dr. Rusa urubanza nibyako nibitekerezo kuganira yuko ntago turi mu rukiko hano ubu icyo mfite ni ukubona wese ndabyemera cyangwa simbyemera gisimbyemera kuzawoye ni jazaze kuroga abantu none tukaba abantu bose abenshi za leta muri izo muri muri Afrika zidakorerwamo na ONG zose n'izinga ubwo se ni ukuvuga ngo afite ubuzima bwa muri Afrika gusa aba ngo afite uburenganzira yazirukana ubwo niko yakora cyakora icyo gihugu cyategekwa na n'umuntu ukora gutyo zose akazirukana zo n'amadini rwose n'amadini akayirukana n'ibitekerezo icyo gihugu sinagituramo abona gitura kuko nanjye yanyiruka yagufunga gusa nyine wenda tubiye ku rwenya we niko abibona uyu mugabo ndamubona ndamuzi arantu ugeze kubona ntabwo ndaganira nawe njye gusa wamumba namusengere natuhuye rwose ahubwo niwongera guhura mwebwe muba mujyana nabo mubashakamo ibitekerezo guha ubutumwa uzamubwira uti Dr. Rusa utuze umugabo witwa Professor Maronga uti yifuza ko yaza gusengerera niba wumva inzoga niba utanazimwa kandi nabwo kizazimwera mu busengere gusa ntuzantumire ngo duhure kuko ubwishongozi bwa gisinaso bimwe abanyamakuru mujya muvuga ngo turaguhuza n'akanaka mushaka ko muza n'umuntu uwo ari we wese nanabikubwire n'undi wese n'undi wese umeze nkawe uzashaka kumpuza n'umuntu uwo ari we wese azabanza ntumire ategure inzoga yanjye y'abagabo intango intango mu kinyarwanda oya intango burya kiba ari nini n'ingoki ibindi kinini izo bara kuba ari nini n'agacuma keza ariko kakanywa abagabo kakanywa ababo twicarane n'uwo azaba yatumiye nta nubwo ari kuduhuza kuko ntituba tunatandukanye amubaza ibyo ashaka nanjye amubaza ibyo ashaka amubaza ariko njye sinavuga umuntu tutari kumwe nacyo cyatumye nkubwira ngo uyu mugabo ndamwubahira n'impamvu ebyiri iya mbere kuba ari dokita iyo rwose ndayimubahira kuko mpuye n'umusazi ariko agambwa ati uyu mugabo ni dokita ari umusazi ariko cyangwa batiri porofeseri byo ntabwubahira gusa ibyo bintu aba adafite izo titere bwo ntiwamwubaha aha ko nta kandi kabazo k'amatsiko niyo yaba atazi kwandika izina rye niyo yaba atazi kurya nta kintu azi ariko nkabona ariyubashye abanyarwanda baca umugani ni abariwe narangirizaho ntemera njyewe noneho bya bindi byaba baravuga ngo nkunda umugabo ntacyo abaye nkanga imbwa nta kintu ntwaye ibyo rero sha wa mwana we imbwa niba nta kintu ntwaye higugeze mbagiye ariko ndayibona nkabona ko ari imbwa Professor Amadou ntacyo yarwaye ntacyo ntabwo nayanga umugabo nawe ndabona kugira ngo menye ko ari umugabo ntacyo ambaye umugabo utagira icyo atangaza aba ari umugabo ki umugabo nugira icyo atanga cyaba igitekerezo cyaba ikijumba yaba inama ariko umugabo nugira icyo atanga none utagira icyo atanga yaba ari umugabo ki umugabo ko ari ufasha abandi ariko ntacyo yaguhaye so waba umukundira iki akimbasa atakindusha ariko ni umugani rusange ibintu byo kubwira nyine hari imigani wibaza neza
kye mumba sinye mera nwa wabibi ababiri bishumwe wakata tarama wabibi wafashi shumwe kami chinasiki uvimileje vyo zisha uko wayana wabibi ngo turatuka bane ni nuwanga bimereke ndo mva na harina mugenzi wawe w'umunyakenya mu professor.